Urugwiro rwo hambere. Nk'umucyo w'izuba wenda kuzima ku gasusuruko, niko nkuvugisha none mpinijwe nk'uwihebye. Ese uribuka igihe twari bato, imitima yacu itaramenya gutinya? Twari urubuto rushya mu gihe cy'itumba, tukavomerwa n'amarangamutima y'umwimerere. Wibuka aho twahuriraga munsi y'igiti kwa Mibambwe, tugahimbaza amanywa kugera ijoro riguye? Ijwi ryawe ryari nk'urugendo rw'inyenyeri mu ijuru ryererana, maze umutima wanjye ukahamerera nk'indirimbo, indirimbo idafite amagambo ariko yuzuye amajwi y'urukundo. Ariko noneho reka nkwibwirire ukomeze. Ndi kure yawe nk'umugenzi utaha inyuma y'imisozi myinshi, kandi ndi kure y'urugwiro rwawe. Za ndoto zacu zaguye ishyanga, umunsi umwe ijambo ryawe ryabaga nk'inkuba, none ubu nk'umuyaga woroshye uhuha ibiti ntacyo wangiza. Ntukiri wa musore wandebaga mu maso nkanoga, nkagira ngo isi yose ihanze amaso yitegereza ubwiza bwacu. None ijisho ryawe rimpamiriza ko imboni yawe yahaze kwirebera uruyange, ariko umutima wawe uzi ukuri kose. Ndumva wambabarira nubwo nzi ko bitoroshye, kuko nanjye sinari nzi ko burya urukundo rusaza cyangwa rugacumbagira, ukaba kure yanjye, bitari ku mubiri gusa ahubwo no ku mutima. Ntumbwire ngo ndacyagukunda, kuko ayo magambo ndayazi, nyabitse ku mutima nk'umunyu ku munwa, ntacyo akivuze kuko niyo yaterwa ntacyamera. Nkumbura aho twari turi, ariko sinakugarukira aho uri ubu ngubu. Nshaka ko wumva ibi. Sinakuvanyeho urukundo, ahubwo narubitse aho rutanyagirwa, nko kurekura akanyoni mu kirere gatamba kagana aho gashaka. Umucyo w'igihe cyacu wanze kumurika, ubu dukumbura ibihe aho gukumburana twe ubwacu. Niba ukibasha kuntekerezaho, wumve ko aho ndi ari amahoro. Niyo nahora nkwibuka mu nzozi z'amarenga, nakanguka ntakibasha kukwibuka. Urukundo rwacu rwari nk'indabo mu ishyamba, aho rutangizwa n'abagenzi, ariko ubu igihe cyarwo cyararangiye. None ndavuga nk'uwasezeye ageze ku irembo, aho udashobora kundeba neza. Nkakubwira nti urugwiro rwacu ntirugihuje, ariko nirwo rwandemye kuba uwo ndi ubu ngubu. Ntacyo wankoreye nibagiwe, ariko umutima wanjye wabaye ibuye. Wasimbuje urukundo rwawe kujya kure yanjye kwandeka. Umunezero uraharanirwa, ariko umubabaro wo urizana. Nk'umucyo w'izuba wenda kuzima ku gasusuruko, niko nkuvugisha none mpinijwe nk'uwihebye. Ese uribuka igihe twari bato, imitima yacu itaramenya gutinya?